Aba ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Nyanza, tuye mu murenge wa Busasamana ndetse no mu murenge wa Rwabicuma, baravuga ko ngo batewe impungenge n'umusore bemeza ko asambanye ihene muri aka gace. Aba baturage baganira na BTN TV baravuga ko ngo mu bihe bitandukanye biboneye n'amaso yabo umusore tuye mu mudugudu wa Nyamiseke mu kagari ka Mubuga asambanye ihene. Uriya musore n'uwacu mbega kuko nanjye ndi muri Nyamiseke. Ariko tumufata nk'umuntu utagira ikintu amaze iwa amari iwabo. Icyo tumutunga agatoki gisa tuyimutuye mumvaho kenshi ko asambanya amatungo. Hari n'ubwo bigeze kuvuga mbere yuko yasambanyije inka ya hano muri uyu mudugudu wa Nyamiseke. Si ubwa mbere hari n'ikindi gihe yabikoze afatwa na se. Arimo asambanya nawe itungo nk'uko kose nyine nk'ibyo wumvise. Mwiza! Ntani nkumi ya mubinga mwiza ukuntu ateye sinzi nimba ari uburozi nimba ari iki yambyumva bibaye inshuro ya gatatu. Iya mbere yo sinayihamye, iya kabiri nayihamye, n'ejo baza kumuriga basanze hano usanze nica kuko ngo ku munsi w'ejo bongeye kumubona mu ishyamba ari gusambanya ihene, abaturage bakamuvugiriza akaruru, uyu musore ngo akaza kuyivaho agahunga. Umugore yampamagaye ndi mu ikazanye anyereka arimo amusambanyiriza itungo biranyuwe muri Repubulika y'u Rwanda. Sinzi nimba ibyo akora ari ubuzima. Ufite umuntu bamubanguriraho itungo nako nuko kuko twavuga ko bamubangurira yarifashe ku ngufu. Ubwo se ntabwo ari amahano, ahubwo arenze amahano, ni amahano cyane. Ngiye kurira itungo atari umuntu. None se yakurira itungo ni umuntu yari yuri. Bajya kumuvuza ni uburozi. Nyiri ihene avuga ko ngo mu masaha mu gitondo yafashe izi ihene maze ingajya kuzahura mu ishyamba, abari hazizirika ziri kurisha. Ngo mu masaha nimugoroba nibwo yaje kubwirwa inkuru n'abana bari mu ishyamba bari gutashya, ndetse n'umuturage utuye muri aka gace ubamubwira yuko ihene ye babonye iri gusambanywa n'umusore utuye muri uyu mudugudu wa Nyamiseke. Avuga ko ngo akimara kumva aya makuru yahise ajya kuzituriza ihene maze ingazizana mu rugo. Ariko ngo icyamubabaje kurushaho ni uko yasanze ngo ihene yasambanyijwe ari ihene isanzwe ihaka, akavuga ko ngo bimuteye impungenge y'uko ihene yazaramburura. Avuga ko ngo yihutiye kujya kumenyesha inzego z'ibanze maze ngo akajya kurega uyu musore wamusambanyirije ihene. Ihene nazahuye mu gitondo nka saa moya. Ihene ikibazo cyazo babimbwiye ibyo kuba barayifashe kuko saa munani ndi kujya mu Kimina ngo nabimenye. Nabibwiwe n'umudamu witwa Godebeta niwe wabimbwiye tujyanye mu Kimina, ambwira ngo ni abana bavugije induru ndetse uwo muntu yiruka yahuye n'umuhungu we wa Godebeta. Ahubwo abana birinde b'abakobwa bajya gutashya yabafata kuko umuntu wurira ihene afata ihene umugore ntiyamutinya n'umwana n'uwabonye no kwica yakwica. Neza ubunembe umuntu yirirwa azenguruka mu ishyamba itari n'irye mba mufite bwishi tubwa bwo ishobora kurambura mu gihe runaka ikabyara n'igipfuye. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo uyu musore utuye muri uyu mudugudu wa Nyamiseke atari ubwa mbere akora aya mabara, dore ko ngo n'ikindi gihe yagiye afatwa ariko ngo bakamugirira ibanga bakanga kubivuga. Hari n'abandi baturage bemeza ko uyu musore ngo asanzwe anywa ibiyobyabwenge birimo cyane cyane urumogi, bakavuga ko ngo nanone kunywa itabi ari byo byabimukoresha. Ibyifuzo byabo bifuza ko ngo yajyanwa kwa muganga cyangwa se ngo bakareba nimba atararozwe nko kumuvuza mukareba yuko ari ubundi burwayi yaba afite. Ibi nk'ibyo byo gufata amatungo se urumva atari amahano? Ubwo ntarinwa se abandi bose ntago bariwe? Abo baricuruza se ntago bariwe? Aho bihure no kunywa itabi akajya kurira ihene biterwa n'uburwayi afite cyangwa n'umuryango wamuhaye na muri karanga. Sinzi abantu bize siyanse bajya kureba mu mutwe uko ameze. Reba abantu bize siyanse bareba ikibazo afite mu mutwe. Ubuse yaturutse yagiye uyu musore ngo yaje guhunga kugeza kuri ubu ngo ntago akigaragara muri aka gace. Gusa ariko hari abavuga ko ngo nubwo yahunze yagakwiye kugaruka maze ngo bakamuha ihene nimba ngo ashaka kubana nayo bakayimurekera. Iyo hene yahakaga nibwo n'abanyiri ihene bavuga bati nubwo yahunze yacitse nagaruke tuyimushyingire birangira ajya ahora ashyingira ariko se tuyimushyingire
Kwa shatse uyu musore tumubaze nimba ibyo aba baturage bamutunga gatoki byaba ari byo se baturangira nahatuye ariko tukihagera tuza kumubura ugeza kuri ubu nta rwego rw'ubuyobozi buradutangariza byinshi kubyiyi nkuru mujye ari kubazagira icyo badutangariza twazayigarukaho ibi si ibintu bisanzwe kumva umusore ajya gusamba nyitungo amwe mu baturage batuye muri aka gace bemeza ko ngatari ubwa mbere ahubwo ngari ubwa gatatu amufata asambanye ihene iyi ni BTN TV Njendi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu murenge wa Busasamana ndetse no mu murenge wa Rwabicuma ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo Numuturage witwa Muyoboke Eurade utuye mu kagari ka Kabare umurenge wa Mushara mu karere ka Rwamagana usaba kurenganurwa nyuma yuko agiranye amakimbirane n'umugore bagatandukana mu mwaka wa 2019 kuri ubu akaba ari kurara hanze nyuma yuko inzego z'ubuyobozi bw'ibanze zije zikamukura mu nzu icyo bise cyamunara ngo nyamara atarigeza bimenyeshwa bikarangira ari kurara munsi y'igiti cy'umwembe n'umwana we w'umukobwa aho bigaragara ko ubuzima bwawe buri mu kaga agasaba kurenganurwa kuko inzego z'ibanze zirimo akagari n'umurenge ntacyo zakoze kuri iki kibazo nitwa Muyoboke Urade mu karere ka Rwamagana umurenge wa Musha kagari ka Kabare mu mudugudu wa Budayego nagiranye n'ikibazo n'umugore twabanaga cyuko twatumvikanaga bitewe n'impamvu zagendaga ziturutse wenda ku ruhande rwe niko nabivuga ageze aho ashaka ubutane muri 2019 ubwo yagannye inkiko ubutane turaburana barabumwemerera tugaragaza bimwe mu bimenyetso by'urubanza rwa buri muntu ku giti cy'uko twabiburanaga noneho baduha imyanzuro yo gutandukana ariko tukagabana umutungo twari dufite wari ugizwe n'inzu muri iyo nzu urukiko rwari rwadusabye ko haza umugenagaciro kayo agaciro kayo noneho amafaranga yayo nkamuha kimwe cya kabiri cy'agaciro kayo inzu nkabona kuyegukana kubera ko n'ubundi urukiko rwari rwanyemereye ko nzayibanamo n'abana ari njye wabareraga babiri twabyaranye Mutoni Garase na Iranzi Gade ubwo ngubwo byarangiye n'abana umugore abanyambuye arabajyana akababuza no kunsura byumvikane yuko nibyo byarakarengane mu rubanza rw'ibyo naburanye kubera ko n'ubundi bari babarampaye yari yarabataye ku buryo mwavuga muti Muyoboke Urade nasohoke muri iyi nzu yaterwe cyamunara ntanabimenyesherwe bigenze bite bitewe n'uko bari bari kumwe n'umuyobozi w'akagari mwereka impapuro naburaniyeho mu by'ukuri naciye kure asanga ibyo mvuga ni ukuri uretse ko yambwiye ko nta kundi nabigenza ngo ibyo byarangijwe indi hanze ubuzima bwanjye bumeze nabi nta kantu kanjye kagera ko karoko kwimvurira mutsiguye kuba Eurade Muyoboke n'umwana w'umukobwa bari kurara hanze kandi bigarukwaho na bamwe mu baturanyi bavuga ko nabo badatekanye kuko ngo ashobora kuhahurira n'ibibazo bikabagiraho ingaruka akarengane mbona afite nk'umuturanyi ndabona ibi bintu byandagaye hanze aha n'umwana bararana hanze aha ku bwanjye nanjye sindi gusinzira ndari nyuma y'inzu ndarangenda kuko bashobora kumwicira no hanze biragaragara rero ko afite n'ibintu byangirika kandi nge bya mbera byiza bana bikoze vuba bakabagabanya n'ibiri mu nzu nawe bakagira uruhande yaherera ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwa ko rw'akagari ka Kabare mediatrice akaba yavuze ko ibi byakozwe ntacyo bakongeraho ngo kuko bari bamumenyesheje nubwo nta buryo na bumwe bw'itumanaho bagaragaza ko bwakoreshejwe bamenyesha umuturage Muyoboke ubwo niba atabimenyeshejwe ubwo yabigaragaza ariko ndumva nase ubwo bazizanaga ku kagari we batabimenyeshejwe bamubwiraga niyo afite ibimenyetso bigaragaza ko yarenganye atakwigomeka ku myanzuro y'urukiko ahubwo nawe yakurikirana uburenganzira bwe rero niyo ibyo bimenyetso byose abifite nawe yakurikirana uburenganzira bwe kugeza ubu igiteye impungenge bukaba ari ubuzima bw'uyu muturage Eurade n'umwana nawe buri mu kaga ngo kuko batunguwe n'iki gikorwa no kubona aho bahita bacumbika bikaba ari ikibazo Frigence Mubashanwa ya BTN TV mu kagari ka Kabare mu murenge wa Mushaho mu karere ka Rwamagana